Murakoze, nitwa Bazimaziki Théophile, mpagarariye karate mu Ntara y'Amajyaruguru. Mu by'ukuri uyu munsi habaye seminar, twe twateguye seminar ku rwego rw'intara, ariko mbere y'iyi seminar twe twabanje gutegura seminar mu turere twose. Buri karere twakagize umunsi wako wo gukorera seminar, ariko uyu munsi za seminar zose twakoreye mu buri karere ubu ngubu zakorewe mu rwego rw'intara aha ngaha muri Gicumbi. Rero ni igikorwa cyagenze neza cyane, cyitabiriwe n'urwego rw'igihugu rwa federasiyo, hari directeur technique, hari komite itandukanye ya federasiyo, haje na mu rwego rwa leta, haje gavana, hakaza na meya w'akarere ka Gicumbi. Ni igikorwa rero cyagenze neza cyane, n'urwego rw'abakarateka nk'uko mwabibonye, hitabiriye abakarateka benshi barenga 200. Rero ni amateka akomeye, ntabwo byari byize bibaho, ariko turakomeza gushishikariza abakarateka kurangwa na discipline, kurangwa n'ikinyabupfura, imico myiza. Ubuyobozi buri kutwegera, buri kutubwira ati ibyo mwakoraga musukure kurushaho. Rero turashishikariza abakarateka aho bari ibikorwa bakora, bagerageze bakora ibikorwa byiza byubaka igihugu, kandi umukarateka mwiza nubaha amategeko y'igihugu, nugenda kuri gahunda za leta, n'umukarateka igihugu cyifuzamo umukarateka mwiza, umuturage mwiza w'ejo hazaza. Rero ntabwo twarangiza tudashimiye federasiyo yashyizeho decentralisation. Urabona ko abakarateka twegereye buri karere, hari komite mu mirenge. Ni igikorwa cyabaye cyiza cyane ko byatumye habaho umugura kw'abakarateka, twubaka ibintu biri ku murongo igihugu cyifuza. Rero turashimira n'urwego rw'igihugu ko rumaze kutuba hafi, rukabasha kudutera inkunga yo kuhagera, yo gukomeza kudukebura, kuduhereza umurongo. Rero turashimira rero n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu, imbaraga rumaze kugira, rumaze kutwitaho. Dushishikariza abakarateka bose gukomeza bitabira bino bikorwa, kandi tubasha gutahiza umugozi umwe. Murakoze.